Kisa wa niba kundanyi wali mngitorero, nabyo bigize icyaha? Mngitorero nabyo, none se Yuda yagambaniye Yesu badasangira kunuza ku meza mwe. Abantu bararushye pe. Bafite ibibazo, bafite ubushomeri, bafite ibibazo byinshi. Ariko ikintu barimo gushaka mu mana, ikintu barimo gushaka mu banyamadini, ntabwo abanyamadini aricyo barimo kuba ni ikibazo. Ahubwo barabaka n'utwo bari bafite. Barabakura naho bari bari. Ijambo ry'Imana avuga ngo niba mu iteraniro habonetse umuntu uvuga indimi, nihaboneke uwo gusemura izo ndimi, uwuvuga ururimi naceceke. Kubera yuko aravuga aratwara umwanya w'ubusa, niba uri kuvuga ibitumvikana, nihaboneke undi muntu usobanura ibyo urimo kuvuga, twumve icyo Imana ivugiye muri wowe. Ariko niba nta muntu wo gusobanura ibyo bintu, ceceka, ubundi niko ijambo ry'Imana rivuga. Ubwo rero ibintu byo kujya kwiyuzuza uvuga ibirimi bitari Ikinyarwanda, bitari Igiki, bidafite n'umuntu wo kubisobanura, ni ukumara umwanya w'ubusa kamere. Hari umukobwa yari yabonyemo yamushimye yaje uwo munsi. Atariko ndashaka ko ibyaha ntago byarangiye. N'abakobwa baciye imyeyo nabo nibaze bihane kubera ko guca imyeyo ni icyaha. Naho aragira ngo arebe ko wa mukobwa yaciye imyeyo. Umukobwa nawe ahita agenda arapfukama arabasengera. Amaze kuhasengera arababwira ati rero abantu mwaciye imyeyo, iteraniro nirirangira ndaza kubasengera by'umwihariko. Byarabaye noneho umukobwa bayamubonye. Erega hari igihe ujya gusenga wifitiye icyifuzo kikubabaje, umuntu akakuzanaho ibitandukanye n'ibyakuzinduye, kandi mukuri nawe mu bwenge bwawe ukabona yuko umuntu arimo kukujyana mu rwobo. Iteraniro ryararangiye umukobwa arisohokera yitahira mu ba mbere. Arangije ati mumpe nimero y'uriya mukobwa wagombaga gusengerwa, ariko akaba yatashye adasengewe. Amahamagara kuri telefone ati kuri mu bantu bagombaga gusengerwa by'umwihariko, kuki wahise utaha? Yes, reka nangire mbasuza ndetse mbifuriza gukomeza kugwa neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi. Mbabwira ngo tubahaye ikaze mu biganiro byacu, ndetse tubahaye ikaze mbabwira ngo dukomeze dusenge cyane, kubera ko ibintu nabyo tuba tugezemo ntabwo biba byoroshye. Aho bisaba kugira ngo twiragize Imana kugira ngo ikomeze idutize iminsi iyo kubaho. Reka nangire nsuza abantu bari mu Rwanda twe dukorera, nsuza abantu bari hanze y'u Rwanda, abantu bari kugira nsuze n'abantu bari muri diaspora. Mbabwira ngo turabakunda cyane kandi dukunda na kumateri cyangwa se ibyo muwa mutubwira ibyo dukeneye cyangwa se ibyo mwakongera mu biganiro byacu, kugira ngo dukomeze natwe ubwacu dukore neza. Uyu munsi turi kumwe n'umutumirwa mushyashya kuri kamera zacu, nshaka kugira ngo atangire atwibwira. Tugwaye ikaze. Murakoze, nitwa Mukarisine Julienne. Yego. Ndi umubyeyi, nkaba umuhanzi n'umuvugabutumwa, mpanga indirimbo, mvuga ubutumwa, amakinamico, impano zitandukanye. Umuhanzi, umuvugabutumwa, n'ibyo byose ukora iki muri ibyo byose? Ubikorera mu gihe kimwe? Impano, iyo umuntu afite impano aba ameze nk'umugabo w'inganzwa. Ni ukuvuga impano ni ikuyobora, ikikujemo nicyo ugira. Hari igihe wumva umuriro watse wo kuririmba ugakora indirimbo, hari igihe umuriro waka wo kubwiriza ukabwiriza. Inganzo ubundi ni iyobora nyirayo. Ubwo umuntu ashaka kumva gutya akavuga ati se mwene data araririmba, ejo akavugiriza ubutumwa, ejo akagira ute? Kandi muri iyi minsi ndatumenyereye yuko iyo ubaye umupasteri cyangwa se ubaye umuvugabutumwa ukora ako kazi, waba umuhanzi ukamira nka Mbonyi, waba uri umuririmbyi cyangwa se uririmba muri korali ugakora nyine ibyo kwako bivuyemo, abantu batangiye kuvuga yuko watanye cyangwa se watangiye kugendera mu kigare. Ibyo byo byumva gute? Ibyo mbihuza n'ijambo ry'Imana ngo abayoborwa n'umwuka wera nibo bana b'Imana. Icyo umwuka mbwirije gukora
nicyo nkora kubera ko njyewe nta mukoresha ngira sindi umuyobozi w'itorero runaka sindi umukozi wa kampani runaka ndiyobora ariko siniyobora nyoborwa n'umwuka icyo umwuka nyemeje icyo umwuka mase nicyo nemera gukora ariko byose ndabikora kandi buriya byose bihurira ku guhanga buryo ari ikiganiro uba wagihanze ntago uba wakiganya ari indirimbo nayo nuko byose ni uguhanga buryo bivuga ngo bano bakora umuziki adakora ibindi bintu ku ruhande nuko bayimbata yabyo yashobora gukora umuziki ariko ejo kumva yawuvuyemo yagiye muri filime kandi nabyo byose abari uguhanga ukumva yagiye kwandika filime ukumva yagiye gukora ibintu runaka gutyo mbese bivuga ngo rero ubwo ntukujya abantu bavanga imana niba ari imana umuntu azivange abwirize aho muririmbyi buri kimwe cyose agikore ugishoboye ugifitiye ububasha kuko hari umuntu ushobora kubyihingamo bikanamwangira ariko bikurimo ubundi impano cyangwa inganzo irakuyobora iragutegeka iraguhaka hari n'igihe inshuro nyinshi tubikora tutanabifitiye n'ubushobozi ariko kuko urimo guhatwa ukumva nta kindi kintu washoramo amafaranga yawe kandi wajya mu isoko ugacuruza bigakunda wacuruza ikintu runaka bigakunda caguwa akabari ariko ibi bintu impamvu twemera kubishyiramo amafaranga menshi ndetse atanagaruka ndetse ukumva hari igihe wabireka ugafata n'igihe runaka cyo kubireka kuko ntago byunguka ikindi gihe ukongera ukabisubiramo ni uko uba uri imbata yabyo ikintu ureka ukakigarukamo kiba cyarakugize imbata muri iyi minsi hari icyateye cyangwa se hari ibintu bitari byiza bisigaye byarateye aho ushobora gusanga buri muntu wese ngo wabaye umupasiteri ushobora gusanga ngo umuntu ngo wirukanwe mu itorero yishingiye iki cyangwa se yabaye umuvugabutumwa kuri YouTube cyangwa se kuri zino mbuga dukoresha wowe ubifata gute biriya bintu ni iminsi dusohoyemo y'imperuka ijambo ry'Imana rivuga ko mu minsi y'imperuka hazabaho ibihe birushya kuko abantu bazaba bikunda bakunda impiya ni ukuvuga bakunze amafaranga rero nubigenzura uzasanga bikora koko ariko ubone aravuga ijambo ry'Imana arabwiriza ubutumwa bwiza ariko ntago yera imbuto zigendanye na rya jambo avuga icyo rero nicyo kikwereka yuko yabyinjiyemo kubw'inyungu ze bwite donko ni business mbona nanjye ubwanjye byarabaye nka business atari business byagakozwe no kubuntu ijambo ry'Imana mbahaye kubuntu mutangira ubundi ariko niba umuntu agusengeye umuhaye amafaranga umuntu akaza kubwiriza ari butahana amafaranga urumva ni business n'undi wese yayishora ariko ikimenyetso nta musaruro bitanga ntiyera imbuto zikwiriye abihannye nababwiriza ni nka kwa kundi ushobora gukama inka utayigaburira uyu munsi ukayikama litiro eshanu ejo ukayikama eshatu ejo ukayikama imwe ikikubita hasi ikatemba kubera uyikama nta kintu yiha njye mbifata nk'ubujura cyangwa ubusambo ababikora bambabarira ariko njye niko mbibona kandi n'ijambo ry'Imana niko ribibona kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo bazaba bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako imbaraga zo kwera ni ya mirimo myiza ni za mbuto nziza ariko se niba umuntu ari pasiteri ejo ukumva ngo yasambanyije umwana niba abantu bayoboye itorero runaka bubatse umurimo w'Imana ejo ukumva basubiranyemo barapfa ubutunzi barapfa iki ntago biriya ni business ntago biriya rivuga butumwa njye ku bwanjye ariko niko mbibona uko niko njyewe mbibona birakwiye yuko nk'umupasiteri cyangwa se nk'undi muntu w'umuvugabutumwa ashobora kwihanukira cyangwa se akavuga yuko ubukire bwe buri mu bakristo cyangwa se akavuga yuko ryaturoshye cyangwa se cyacuma abaturage cyangwa se abakristo batanga kiba kigomba rero kujya ku mufuka we kugira ngo nawe aba afite ubuzima babayeho neza ubundi ijambo ry'Imana rivuga yuko abo ku rutambiro nani abo ku ruhimbi cyangwa abo ku gicaniro batungwa n'icyo gicaniro bivuze ngo koko ayo maturo n'icyo kimwe mu icumi byakabaye bimutunga koko niba ari nta wundi murimo akora
kuko ubundi umutambyi yabaga ari umutambyi nta wundi murimo akora. Noneho wa murimo koko ukamutunga. Ariko no munsi baba bafite iyindi mirimo itandukanye bakora. Icyo ni kimwe iyo mirimo igomba kubatunga. Ikindi cya kabiri iyo urebye uburyo bashakamo bwa butunzi usanga bari kwaka abakristo ibintu bigoye cyane. Ese niba abonye imodoka ya miliyoni mirongo ingahe nawe akayifuza akaba yavuga ati dufite igikorwa iki n'iki buri mukristo natange ibihumbi mirongo itatu cyangwa mirongo itanu. Sinyinjiza ku munsi, sinyinjiza ku kwezi, mfite abana banjye ngaburira, mfite abo ngomba kwitaho bari mu mashuri bari mu kino n'izindi gahunda za leta hanze, ayo mafaranga yava he? Ariko ukabona niba ayo mafaranga atabonetse baragutenze bagushyize hanze bagize gute. Ni bya bindi rero nakubwiraga mu byukuri bakagombye koko gutungwa n'imirimo yo ku ruhimbi niba bari ku ruhimbi koko. Ariko bari n'ahandi hatari ku ruhimbi kandi babinjiriza. Kandi noneho ntibaka bashingiye ku bushobozi bw'abantu babo. Reba leta yacu yatugiriye neza idushyira mu byiciro. Umuntu yishyura mitiweli hakurikijwe icyiciro cy'ubudehe arimo. Ariko bo ntibanashyira mu byiciro. Reka da hakenewe iki n'iki, buri muntu ni ibihumbi mirongo itanu, buri muntu ni ibihumbi icumi. Atanabyi ukabona abantu babaye abatindi, babaye abakene, babahereza bimirira. Noneho n'ikindi kintu njyewe mbona kibabaje cyane. Hari ukuntu umuntu wenda nk'umukozi wa leta akora yagera aho ananiwe bakamuha pansiyo cyangwa ikiruhuko cy'izabukuru. Ariko nta muntu nari nabona wabaye mu itorero ngo nagera ahantu h'intege nkeya cyangwa agibize ikibazo runaka bagira ikintu bamupangira. Ukibaza ukabona ko kamemo. Njye ubyumva mbabarira, ariko mbona harimo ubusambo. Ntabwo abakozi b'Imana bakigenda uko ijambo ry'Imana rivuga. Batwaka ibirenze n'ukuri. Baka ibirenze kandi iyo umuntu amaze kugera kure, yageze mu zabukuru, ageze hehe, ntago bibuka bati uyu muntu yarakoze. Naguhaye urugero ku mukozi wa leta. Ubu niba ukorera leta nugera mu kiruhuko cy'izabukuru kizagutunga, hari ejo heza hari iki. Ariko mu itorero ni ukubahereza. Iyo ushaje urasaza nyine ukitabwaho n'umuryango wawe cyangwa iki, nta kintu bakugenera. Icyo nacyo ni ikindi kintu kigaragaza yuko ibintu birimo nibyo mu minsi y'imperuka nyine, ni nko gusahurira mu nduru. Ese koko byari bikwiye yuko ubuyobozi cyangwa se leta ikuraho zino nsengero zari zarabaye akajagari? Byari bikwiye? Njyewe se uko mbibona, ubundi uko mbibona nta nubwo ari n'uko mbibona, ahubwo uko ijambo ry'Imana ribivuga. Uko ijambo ry'Imana ribivuga, Yesu baramubajije bati amategeko yemera ko duha Kayizari umusoro. Yesu arabasubiza ati ibiri by'Imana mubihe Imana, ibya Kayizari nabyo mubihe Kayizari. Imana ni iyi ngiyi dukorera nyine, ariko tukayikorera turi hehe? Tukayikorera turi mu bubasha cyangwa mu butegetsi bwa Kayizari. Nani Kayizari? Ni leta. Rero niba dutanze kimwe mu icumi n'amaturo badusaba na Kayizari nawe ibyo adusaba cyangwa leta ibyo idusaba, nabyo tugomba kugera gute? Tugomba kubitanga. Ariko noneho nabo nk'abayobozi bacu ubwo ibyo leta ibasaba ni babyubahirize, kuko ubundi ari leta, ari abayobozi batuyobora mu buryo busanzwe nyine, bameye iki byose, abaminisitiri, ari nabo bapasiteri bacu n'abarovera, n'iki bose bahurira kuri twebwe. Rero niba bahurira ku muturage, bakagombye no kugira gute? Bakagombye no guhuza ku bijyanye n'icyakorwa cyose kugira ngo imibereho y'umuturage n'ubundi ibe myiza, kubera yuko ibyo leta idusaba turabitanga, nibyo itorero ridusaba tukabitanga. Rero nibahurize hamwe bamenye yuko nyine baduhuriyeho, bamenye yuko ari twebwe bakorera cyangwa turi abantu babo, badushakire, bafatanyirize hamwe kudushakira imibereho myiza cyangwa n'ejo heza. Njyewe mbona kame mu njye mbona mbishyigikiye. Ndabishyigikiye. Wa mugani izo miliyoni mu gihe n'ubucuruzi icyayi, n'umuntu ucuruza icyayi n'amandazi afite tini namba agira icyo yishyura,
atinjiza n'ibihumbi ijana ariko umuntu akinjiza miliyoni eshatu akuye mu baturage nabwo yazitubuye ngo umuntu natanga icyo atunze inka mu rugo umuntu akayisohora moto mu muhanda yahahiraga abantu kayisohora ugashwana n'umugore ukazabyicuza nyuma urugo rugasenyuka urugo rwasenyuka leta ikagorwa kandi nta kintu leta yakuyemo kabisa ngiye mbona rwose ntacyo mbinengaho ntacyo mbinengaho nibumvikane gusa nyine cyo kora banamenye yuko zikomeje gufungwa byo cyabari n'ikibazo abasinzi bakiyongera ibirara bikiyongera iki byose kandi ubundi ngo none nabo pasire ngo basigaye banywa n'inzoga n'ubundi babikora babinywa ariko buriya habayeho gufunga burundu byo habayeho gufunga burundu kamemo ntago nabishima ariko kugabanya kajagari kuba ibyo binjiza babitangamo imisoro nkuko nucuruza icyaya sora nkuko nujyanye ibintu mu isoko abisorera nujyanye igitaro cy'ibijumba yishyura ijana ry'isuku ry'umuntu usukura mu isoko ako kuntu umuntu yinjiza miliyoni enye eshanu ejo agateza ubukene mu baturage akagenda akagira imodoka mu muhanda akagira gute akagura amamoto akagura leta yacu yarebye kure barebye kure kiriya kintu ni ikintu cyiza barebye kure rwose kandi simbivugira kuko ntubaha imana simbivugira kubera yuko ariko barebye kure ibi uri kuvuga ni waba bitewe nuko wenda kano kanya wenda utakira umuyoboke wenda wa DPR ngewe se Yese ntabwo ndi umuyoboke wa DPR kwako mu bintu twaganiriye kare bigeze kumbwira ati ntabwo ndebera ku idini sindemberera no ku myizerere y'iryo dini ahubwo ngiye nkora ngewe amahame y'idini ndayemera ngewe nemera amahame y'idini ntabwo navuga ngo kunywa inzoga nanywa inzoga sinasambana sinagira gute ariko noneho discipline y'idini uburyo bashaka gutwara abantu bagasa n'abapfumbatiza umuntu mu gapfunsi hari ukuntu basa n'ababangamira uburenganzira bakumva ko umukristo wabo ari umuntu bafite gutya bapfumbatije mu gapfunsi nk'uko umwana apfumbatiza biye mu kiganza icyo nicyo ntemera nawe amahame nta kintu nyavugaho pe kuyoborwa n'umwuka wera kwera imbuto zikwiriye abihannye urukundo kugira neza kwishimira mu mwuka wera ahubwo izo mbuto ikibazo ni uko batakizera niho ikibazo kiri ureba urukundo ukarubura wareba mbese ukabona ko abantu bose bahindutse barapanitse mu bintu byo gushaka amafaranga cyane ibyo mbivuze ngendeye ku kuba hari ikigeze kugera witwa Theo bose babireba usanzwe aririmba bigeze kumuca mu itorero bamuziza yuko ngo atari umurokore ngo w'ukuri ngo abarashwana n'abagore inyuma tuza kumva ngo abagore yagiye ngo baryamana ngo batera inda biriya bintu babikuyemo mu itorero bafata umuntu bakamuca biriya buriya ubwo n'intuza ubundi iyo ukoze icyaha kamemo ntabwo wakora icyaha kigaragara ku mugaragaro ngo kubita umugore wawe nturangiza wakira igaburo ryera icyo cyo ntabwo gishoboka kuko uba wakoze icyaha kigaragara neza yuko ari icyaha koko ibyo ngibyo umuntu usa n'umuhejeho gatoya ariko ntabwo ari ukumuca guca no guheza biratandukanye guca umuntu uba wamushyize hanze wamujugunye hanze hahandi bibiliya ivuga ngo hazaba imbwa n'abaruzi uba wamushyize mu mbwa n'abaruzi ariko hari ikintu bita guheza wenda bakamubwira bati ntiwemerewe guhagarara ku rutambiro ngo uririmbe ntiwemerewe kwakira igaburo ryera noneho aho hantu bagushyize hakagutera nawe kwitekerezaho ukavuga uti koko narahemutse ukisubiramo ukaba wagira gute wahindura imyitwarire hari igihe umuntu agera aho hantu agahindura imyitwarire akumva ko koko yakoze icyaha akihana kandi akanagaruka ariko hari n'igihe ajyayo utakomeza kumukurikirana ahubwo aho kugira ngo umube hafi cyangwa kugira ngo abanyetorero bamube hafi abo twita abanyamahanga abasinzi abasambanyi akaba aribo bamuba hafi abakuri hafi rero n'ubundi nibo bagutwara naho ntabwo umuntu yakora ikizira kimeze gutyo ngo ureke kumucyaha ibyo byo ntabwo bishoboka gucyaha ndabyemera cyane hari mu minsi yashize hari umushuti wanjye yari umukobwa waririmba muri korali muri rimwe mu itorero nashaka kugira ngo uvugire hano ariko mu bintu yanganije yambwiye ati rero njye niba naramaze hafi imyaka irenga itanu ndirimba muri korali
ati byari bigoye kandi nanone namahame n'itorero cyangwa se nakurikizaga n'amategeko yaho atari ko mu bintu byajyaga bibangama cyane ati habaho ukuntu Imana iremo umuntu mu buryo bwe cyangwa se Imana ishobora kukwiremera mu buryo ishaka Imana irema uko umuntu nyine Imana ifite ukuntu iremo umuntu mu buryo bwayo uko ibishaka atugasanga niba hari umwenda nambaye wakora kandi wabizi ko bari abakobwa bamwe na bamwe hari igihe badafite akazi bisaba kujyana na myenda bayidodeshereze hamwe haba harimo abananutse harimo ababyibushye bimeze bitatu ariko njyewe ingano yanjye cyangwa se nda n'uburyo nashobora kuba wenda n'umugabo yandi wenda akangirira ari wasanga y'imyenda nambaye ibaye ikibazo kandi nta minsi n'amezi abiri nyimaranye ejo bigasaba ko bambwira ngo genda ujye guhinduza imyenda niba namwe n'amafaranga angahe ngo nyongere nsubire he ku mutayeri ayongere niba agomba kuyongera byo gukomeza guterira ari nyine babana mu rusengero nyuma aza kumbwira ati baje kumukorera inama bamutegeka ko agomba guhagarika cyangwa se agomba guhagarikwa muri korali akajyaza nk'abandi basanzwe mu rusengero nawe akibaza ngo ni gute nzagaruka mu rusengero abantu bazi ko ndi umuririmbyi ejo bakazambona sigaye nicara mu bakristu kandi babona nta kibazo nifite kandi nkurikiza amategeko n'amabwiriza y'urusengero umukobwa yagize agahinda gakabije birangira nibyo gusenga nabyo bivuyemo yishokera yakabari ibyo bintu wumva ari byo rero buriya ndumva yarabyibuhaga buri munsi bikamusaba kugenda ahindura imyenda kugira ngo atabera intuza ikibazo yenda abagabo basohoka wenda abantu runaka ubundi muri ya mahame yacu nakubwiye ntago ari byiza kwambara imyenda ituma abantu bakureba bakakugirira irari yego icyo rwose kirazi nta kuri twe ni kirazira kubera yuko haru erega hari ubu wa wifuza yuko yakureba nk'ubu nshobora kwambara nkageza aha kugira ngo ndebe wenda kuko nkwifuza ariko nambaye nagejeje ahangaha n'amayibo birandeba inyifuze kuko nayo ifite amaso nkaya ifite amaso ijya areba neza ntago rero kwambara imyenda ituma abantu bagirirari mana yanjye icyo ngicyo ntago ari cyiza ubwo bafite icyo bashingiyeho wenda bamushyiraho hantu bakamukura ku rutambiro bakamwicaza mu kibaya biriya bintu bitera ipfunwe ndabyemera ariko ikibazo ngize koko niba uwo muntu yari umuntu ufite umwuka w'Imana muri we bakamukura ku rutambiro bakamujyana mu kibaya icyo ni ikigeragezo kikugezeho cyo gucishwa bugufi ese yakabaye impamvu yo gutuma yoboka iyakabari bivuze ngo iki rero mukuri niba yarahisa yoboka iyakabari n'ubundi ya myenda yayambaraga ntabwo ari uko yabyibuhaga kenshi ibyo ni urwitwazo ariko kuba yarahise ayoboka iyakabari bigaragaza yuko n'ubundi ryarari nawe yari arifite rikamutera kwambara ibituma bamureba ukuntu bakamubeguka njyewe niko mbyumva iyo ataza kuba ari uko bimeze aba yaraturije muri icyo kibaya akihanganira muri icyo kibaya icyo ni kimwe ikindi cya kabiri birashoboka kuko yari ari mukuri ariko nk'uko natangiye mbivuga nyuma yo kumushyira muri icyo kibaya ntibamube hafi ngo bamwihanganishe bamukomeze ahubwo babandi bo hanze akaba ari bo bamuba hafi kuko umuntu kuba hafi wihebye ucishijwe bugufi erega buryo iyo wihebye ucishijwe bugufi wumvira inama umuntu kugira inama yose uramwumva ubwo rero babandi bamubaye hafi cyane n'ubundi nibo yasanze buriya ikibi ntago ari uku hano umuntu cyangwa kumucyaha cyangwa kumukura ku rutambiro ngo umushyire mu kibaya ushobora kuba wari na pasiteri ukaba mwarimu ariko nyuma yabyo ntago umureka umuba hafi kutamuba hafi rero nicyo gituma babandi bamuba hafi ari bagira gute ari bo n'ubundi yiyumvamo bakanamutwara cyane ko burya mu kinyarwanda baravuga ngo iyo ufashe ihene mbi ukayizirikaho inziza ntago inziza ihindura imbi ahubwo imbi ihindura inziza nk'uko bimeze ubwo rero uyu munsi asigaye ambwira ati hari n'abandi bagiye bayivamo muri ubwo buryo nabo basigaye baza tugasangira
erega nubundi burya baba barimo babikora gusaba ari igihe cyo kugira ngo umuntu ajye ku karubanda naho nubundi turabizi rwose ko ibihe dusohoyemo biragora ati se umusore ukeneye kukubona nubundi wo muri korali nta bushobozi afite kandi natwe iririmbye buryo imyaka ikarenga 25 ikazamo 28 uko no kumukobwa ati nabyo ni ikibazo ati bakubaza ati yamana usenga yuyisengera iki kugitara gusubiza ariko sereka nkubaze abakobwa bakuze abakobwa bakuze bari mu itorero gusa hanze naba hanze barahari none se niba bo hanze bihanganye njyewe kuki nabwihanganira mu itorero kandi umuntu abagomba kumenya ibye naringize ngo hanze ntabahari ngo twese hanze rero niyo bahari bafite ibindi bakora ubwo rero nawe nyine yagiyeyo abagutyo yavuze ati se nje kugumirwa koko kandi nzi neza ko nanjye ngomba kubaka umuryango niba narifashe igihe kinini nkavuga ngo iyi myaka wende niwe nashaka kubona nanjye mbonye umugabo cyane cyane kuri umukobwa wese iyo nasenga burya basenga avuga ati Imana uzamurugo rwiza uzamu umugabo mwiza uzanyubahisha nanjye nzubahisha akabonarenze 25 wakivuga ngo Imana igomba kunsubiza mwamuzahurira yewe kubaka urugo ni impano y'Imana ariko niba mu itorero harimo abakobwa bafite 25 bakiririmba cyangwa na 30 ariko no hanze ugiyeyo wabasangayo nabeza bafite n'amafaranga banize bafite n'amashuri bafite n'akazi keza ariko iyo 25 bakayigira 28 bakayigira kandi ibyo byose babyujuje yujuje afita ari mwiza afita amafaranga afuganiriza barakuganiriza sawa niba kundanye bari mu itorero nabyo bigize icyaha mu itorero nabyo none se Yuda yagambaniye Yesu badasangira ku kuntuza ku meza mwe ako yaramugambani none nabyo birashoboka yonge numva abantu numva niba abantu bagomba gukundana kandi bafite intego runaka yabo atari bimwe by'ubu wenda by'abasore n'inkumi birangira wenda kubera irari bikarangira umwe akongera agakomeza undi akagenda afite umurongo mwiza ngenderwa numva yuko nubwo bukwe bakura cyangwa se bakibanira ahubwo itorero rutabyivanze kwesha no gusanga pastor gakundana wa mukobwa ariko yarabuze uburyo amugeraho Ntubizi se simbi oya ndabizi bijya bibaho ndabizi bijya bibaho ariko buriya ikintu nashatse kukugaragariza rwose nuko ahantu hose Imana yashatse kukugirira neza yakugirira neza yagusanga mu itorero ikakugirira neza yagusanga hanze ikakugirira neza kimwe nuko n'uwo muhungu ushobora no kumubona ashobora no kukubenguka ari uwo hanze kandi uri mu itorero kandi mukabyumvikana w'itorero rikamugushyingira ntabwo ari ibintu bikigoye nta muntu bakima umugeni rwose oya hari ibintu muri iminsi bisigaye bigaragara abantu benshi basigaye banibazaho nabonye ejo bundi no ku mbuga nkoranyambaga abantu barabigarutseho aho ushobora gusanga wenda nk'umupasiteri runaka agiye gusengera umuntu ari kumukora ku myanya y'ibanga ugasanga niba ari umugabo avuga ati wenda wa mugore urwaye ibere ashaka kuri korongwa musengere niba koko uwo mumama niba afite ikibazo wenda munda wenda bikaba ngombwa ko agomba gufata kunda ye kugira ngo amusengere cyangwa se niba ari ku mutwe ariko ndavuga mu buryo bya bindi nyine ubona ko nyine biteye ikibazo wumva ko kuba umuntu yajya gusengera undi bisaba kugira ngo amukore aha babara kugira ngo akire wi ubwo rero unyibukije igihangano mfite muri no minsi igihangano mfite muri ne minsi gisa nibivuga kuri ibyo ngibyo yego ubundi umuntu agusengera Yesu amaze gupfa kumwenda wari ukingirije ahera cyane ho urusengero watabutsemo kabiri uhereye ku nta uhereye ku musozo ukageza ku ntangiro bivuze ngo ahera harakingutse umuntu wese yemerewe kwisengera ibintu byitwa gusengera abantu buriya nabyo njyewe ntago ndimo kubyiyumvamo cyane nabyo birimo uburiganya nabyo birimo uburiganya kubera yuko niba buri wese yemewe kwinjira hera niba buri muntu wese yemerewe kwinjira hera nawe wakabaye wisengera ariko umuntu kukubwira ngo aragusengera icyo ni ikibazo noneho kugusengera gukoraho ubwo nyibukije umuvuga butumwa umwe wigeze kwaduka ahantu kuntu yihanisha abantu kwa kundi bisararanga ngo nibihane ati mwihane abantu bari hana atariko
hari umukobwa yari yabonyemo yamushimye yaje uwo munsi atari ko ndashaka ko ibyaha ntago byarangiye n'abakobwa baciye imyeyo nabo nibaze bihane kubera ko gucimyeyo ni icyaha naho aragira ngo arebe ko wa mukobwa yaciye imyeyo umukobwa nawe ahita agenda arapfukama arabasengera maze kuhasengera arababwira ati rero abantu mwaciye imyeyo iteraniro nirirangira ndaza kubasengera by'umwihariko byarabaye noneho umukobwa bayamubonye erega hari igihe ujya gusenga wifitiye icyifuzo kikubabaje umuntu akakuzanaho ibitandukanye n'ibyo n'ibyakuzinduye kandi mukuri nawe mu bwenge bwawe ukabona yuko umuntu arimo kukujyana mu rwobo iteraniro ryararangiye umukobwa arisohokera yitahira mu bambere arangije ati mumpe nimero yuri ya mukobwa wagombaga gusengerwa ariko akaba yatashye adasengewe amahamagara kuri telefone ati kuri mu bantu bagombaga gusengerwa by'umwihariko kuki wahise utaha umukobwa aramubwiye ati kwacinara Yesu nta nubwo yagarutse ntabwo yagarutse kuko yari afite ikibazo yaje gusengera ariko ahita abona ko wa muntu kuvuga ngo abaciye imyeyo nibapfukame yagira ngo abone abazajya atereta bujuje ibyo yumva yifuza ibyo rero rwose ibintu byo gusengera abantu nubwo abenshi babikora baranabicuruza akagusengera umuhaye amafaranga akakubwira ngo iwawe hari ibyo byo bireze cyane ariko n'ubujura ahubwo leta nikomeze idukurikiranira ibi bintu kuko biragusha abantu benshi cyane birabatura mu bukene birabatura mu busambanyi ibyo bintu leta ibikurikirane ikindi ntareka kuvuga hari abantu buzuye imyuka mibi ashobora kukurambikaho ikiganza akagusengera ya myuka yose hari bishobora no kurangira ubaye umusazi bishobora no kurangira ubaye umva abantu bangiritse cyane ahubwo leta nidukomereze nikomeze urugamba rwo gukurikirana bino bintu kuko ubuzima bw'abantu burimo kwangirika cyane birimo nicyo kintu cyo ariko umuntu akurambitseho ikiganza gute kurambikaho ikiganza akakurambika ku mutwe akamanura akarambika ku gituza ngo aragusengera ngo arakwirukana wese aba murimo bangana iki aba barimo ni bo benshi cyane kureka gukuremo ngo abaki ngo waya leta nibikurikirane cyane mu byumba hapfira abantu benshi cyane ari ubutunzi burahagenda akagutera inda kubwira ngo agiye kugukora ari ubutunzi buragenda bwinshi ari n'ubuzima bw'abantu burahangirika cyane ukabona umuntu yabaye ikintu cy'igishushungwe cy'igihungetwe bariya birwa birukanka bavuga bahanura nk'ubu hari uwo numvise kare ngo wahanuraga ngo utarishwe na corona agiye kwicwa n'ubushita mwihane ibintu ibyo ngibyo abo bantu leta nikaze umurego kuko leta itabaye maso igihugu bacyoreka icyo nanjye ndagihamya nshingiye ku byo nanjye mbona barashaka amafaranga barashaka kwangiza ibyo gukiza abantu ntago ni ukuvuga icyo abantu bararushye pe bafite ibibazo bafite ubushomeri bafite ibibazo byinshi ariko ikintu barimo gushaka mu mana ikintu barimo gushaka mu banyamadini ntabwo abanyamadini aricyo barimo kuba ni ikibazo ahubwo barabaka n'utwo bari bafite barabakura naho bari bari uko ni ukuri rwose nanjye ndi umukristo ntago ndi umupagani ntago naguye ariko ndimo ndabihamya ese bino basigaye basenga byo mu ndimi si byari biri mu biteza akaduruvaho cyangwa se mu biteza umujyo wo kugira ngo umuntu niba yumva ko ari kuvuga za ndimi niba ari ururimi njye nayo n'urwo ari rwo ejo bundi nigeze kubaza umuntu ati uru rurimi ubundi barwita ngo iki waya wa ngo uru rurimi ngo n'urwo ngo abantu ngo bagiye mu butayu abo ni abareka nkwereka ubundi umwuka wera ikimenyetso cy'uko umuntu abatijwe mu mwuka wera harimo kuvuga indimi nshya iryo ni ijambo tubona mu byakozwe n'intumwa iyo buzuye umwuka wera bavuga ururimi rushya ariko iyo usesenguye ijambo umufaransa yumvaga bavuga igifaransa intumwa z'i Yerusalemu zuzura umwuka wera umufaransa yumvaga bavuga igifaransa umwongereza akumva baravuga icyongereza ijambo rikavuga ngo ngo abantu barareba baravuga ngo aba bantu ntibasinzihira ariko noneho ngo barongera baravuga batari ko se ko bavuga mu ndimi z'iwacu kuki umuntu wese yumva bari kuvuga mu ndimi z'iwabo
ubwo nububasha Imana yari bahaye bwo kuvuga indimi z'amahanga yose kugira ngo bajye kuvuga ubutumwa bwiza mu mahanga yose. None uno munsi abantu babihinduye urucuruzo, umuntu ariyuzuza ibintu ukuntu akavuga ibintu by'ibirimi, urwo rurimi si Igifaransa, si Icyongereza, si Kinyarwanda, none se urwo rurimi rutumvikana uraruvuga ubwira nde? Umumaro wo kuvuga ururimi rutumvikana n'uwe? Ijambo ry'Imana avuga ngo niba mu iteraniro habonetse umuntu uvuga indimi, nihaboneke uwo gusemura izo ndimi, uwuvuga ururimi naceceke. Kubera yuko aravuga aratwara umwanya w'ubusa, niba uri kuvuga ibitumvikana, nihaboneke undi muntu usobanura ibyo urimo kuvuga, twumve icyo Imana ivugiye muri wowe. Ariko niba nta muntu wo gusobanura ibyo bintu, ceceka, ubundi niko ijambo ry'Imana rivuga. Ubwo rero ibintu byo kujya kwiyuzuza uvuga ibirimi bitari Ikinyarwanda, bitari Igiki, bidafite n'umuntu wo kubisobanura, ni ukumara umwanya w'ubusa kamere. Ubwo rero urwo rurimi twajya natwe tujya kurwiga, niba ari mu ishuri, niba rurwigisha rumaze siki ubwo nese niba hazakenerwa abantu bagomba kurusemura kandi ugasanga mu rusengero nari kurisemura nibize oya nago babise baravuga ni ibintu bavuga gusa. Noneho bibiri ikavuga ngo ijambo rikavuga ngo niba hatari umuntu wo gusemura izo ndimi, izo ndimi nizirorere, indimi zitumvikana nizirorere zikoreshwe mu gihe hari umuntu urimo azisemura. Biriya nabyo ni ubuyobe, nibyo aba yihangishaho kugira ngo ubone yuzuye umwuka wera aravuga ururimi rushya, ibintu nk'ibyo ngibyo. Kandi yasohoka ukamusanga mu kabari nk'abandi bose, cyangwa ukamusanga mu bagore b'abaturanyi nk'abandi bose, izo ndimi ze zivuze iki? Nta kintu zivuze. Ni iki kintu wabwira abo pasiteri cyangwa se abavuga butumwa muri iyi minsi bihaje abatagira n'urusengero n'ushobora gusanga nkuko none bamaze guca n'isengero, usanga barubatse insengero mu rugo noneho kandi bajya mu mwanya wo gutura? Mana yanjye, ubwo ni ubujura nk'ubundi rwose rwose. None se wubaka urusengero mu rugo? Mu rugo hari imirimo, ubundi urugo rugira imirimo yarwo n'urusengero rukagira, hari imirimo yo mu rugo, hakaba n'imirimo yo mu rusengero. Urusengero rwo mu rugo se ni ikiraro cy'inka? Urusengero rwo mu rugo se ni inzu y'inkoko? Rwose ibyo bintu nta n'ikintu nabivugaho njyewe mba numva birenze nta rusengero rwo mu rugo muri makeya. Ariko insengero nizibeho zimenyekane, ariko ubu hari nakubwiye ngo n'ucuruza icyayi arazwi arishyura, ufite uruganda arazwi, abanyamadini bo bamenyekane, niba rufite no mu rugo bakamusura bakabona neza koko ko aho hantu babona koko aho hantu hakwiriye kuba urusengero rukabaho, ariko ruzwi. Ni ikibazo byo. Reka tubiharire Imana yikorera akazi. Uyu munsi se igihangano cyawe ufite harya giteye gute? Umuntu yakibona hehe ushatse kukireba? Uno munsi igihangano mfite ni ikiganiro gihoraho cyitwa Hagarara ku Ijambo. Hagarara ku Ijambo kiri kuri YouTube. Iyo ugiye kuri YouTube ukandikamo Hagarara ku Ijambo by Claudine uhita ubona. Claudine ni mu Gifaransa nyine, uhita ubona icyo gihangano nkize mu imbaraga muri no minsi ya none. Hanyuma ukabona n'ibindi bihangano byose, hari indirimbo, hari ibihangano byanjye byose aho ngaho birimo, ariko iyo winjiriyemo aho ngaho uhita ubibona. Channel yanjye yitwa Claudine Music. Hanyuma igihangano ndimo gushyiramo imbaraga muri no minsi cyitwa Hagarara ku Ijambo. Uduciriye ku mayange gikubiyemo iki? Icyo gihangano ibigikubiyemo ubundi intego y'icyo gihangano ni ugufasha igifasha abantu gukemura ibibazo bafite muri sosiyete nyarwanda bubakiye ku Ijambo ry'Imana, hubakiwe ku Ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rikakuyobora, rikakugira inama, ugahinduka, uhinduwe n'Ijambo ry'Imana, cyangwa se imbaraga zo gukira zikava mu Ijambo ry'Imana. Urugero ubu niba ndimo mvuga gutya, niba muri njyewe harimo imbaraga zo gukira, niba muri njyewe harimo imbaraga, hari ibintu biri guhindura umuntu uri mu nyumva, akaba yahindura imyitwarire cyangwa akaba yahindura
imitekerereze ye runaka cyangwa n'imyumvire ubundi intego yacu ya mbere buriya ni uguhindura imyumvire y'abantu umuntu akava mu akareva mu myumvire ipfuye akajya mu myumvire mizima ariko abikuye hehe abikuye kuri rya jambo kurutako abantu bajya mu masengesho y'urudaca ya masengesho y'urudaca avamo ubuyobe avamo n'ubuvangirwe ariko iyo ari ijambo uhagazeho ijambo ubwaryo rigira imbaraga zo kuguhindura rikagira imbaraga zo kukwemeza ariko utagiye utiri usenga amasengesho hari amasengesho amakubarujyo ubundi amasengesho y'amakubarujyo ni amasengesho usenga urugero nk'ubu nkicara nkavuga ngo ngiye gusenga kugira ngo iyi ntebe niba mfite intebe eshatu nkaba nkeneye akabati cyangwa nkaba nkeneye frigo ngiye gusenga kugira ngo iyi ntebe ihinduke frigo kubera ko Imana yavuze ngo icyo muzasaba cyose mu izina rya Yesu muzagihabwa ayo niyo masengesho y'amakubarujyo amasengesho asaba amasengesho kuri umuntu asenge ne bigahinduka frigo nyine ni bwa buyobe nakubwiye ni bwa buyobe nakubwiye bwo gutumbagira gusenga mu mwuka gusa hakaza kuvamo no kuvangirwa ariko nta jambo rigize gute nta jambo rikuyoboye hari akantu nashyizeho nyine abantu bazakabona aho umuntu azamuka umusozi akazamuka afite primosi afite nani afite primosi ati wenda ngo ndasenze kugira ngo primosi ihinduke amazi muri no minsi y'ubuyobe birimo gukorwa wenda umuntu agatekereza ati umugabo wanjye impamvu tudatera imbere ni umunywi w'inzoga ngiye kumusengera Imana mbo agahaguruka akagenda na primosi na mitsingi akajya mu butaya akabumara mu iminsi ibiri itatu mana ndasenze ngo primosi ihinduke fanta mana ndasenze kugira ngo mitsingi ihinduke ji mana ndasenze kugira ngo turubo ihinduke amata ibyo bintu akabizamukana ku musozi iyo rero umaze iminsi umunsi urenga umwe usenga amasengesho ya yandira kubwiye y'amakubarujyo amasengesho adashoboka uhituhura niki niho haza wa mwuka w'ubuyobe umwuka w'ubuyobe rero kubera yuko umaze igihe usenga inzara yakwisha ibiki byose umwuka wose uje urawumvira ukumva ni Imana ivuze kandi atari Imana ivuze ni hahandi hava kurota inzozi wenda ukarota nk'inzozi zikubwira uwo mugabo si uwawe muveho ukamuvaho kuko cyangwa wenda ukarota umuhungu mwiza gutya runaka mu nzozi ariko ari ubuvangirwe ariko wahura na wa muhungu wenda nawe n'irari rye ryo kukwifuza rikagukurura bikarangira mubaye inshuti bikarangira musohokanye bikarangira utangiye gukora ku mitungo umuha usenya urwawe umuhereza ibintu nk'ibyo ngibyo ngo wamubonye mu nzozi gutya na gutya ariko ni inzozi z'ubuvangirwe rero hagarara ku ijambo ni igihanga nakoze kugira ngo gifashe abantu bafite ibibazo bibagoye ibibazo bibarenze birwa birukanka mu nsengero mu butayu hehe na hehe basenga nifuza yuko ahubwo icyo gihangano wazajya ugikurikira hanyuma ukabasha kuba wakira ikibazo cyangwa se wabona inama runaka ziturutse ku ijambo ry'Imana bitavuye muri cya kivunge cy'amasengesho wirwa wirukanka ibunaka barasenga ibunaka barasenga hakazavamo kuvangirwa hajya havamo hari nabo tubona babaye nk'abasazi ibintu byo gusenga muri no minsi nuko nyine igihangano nuko nguko kimeze Hudi rero katugushimire kubwo ikiganiro cyiza tugiranye turize neza ko burano butaha tuzonya tukagutumira tukangira tukaganira wakoze cyane ariko ntago nitwa Claudine eh wigeze kumbwira ngo cenaye ngo yitwa yitwa Claudine Music impamvu nayise Claudine Music nicyo kintu za nicyo kihangano nkaba kugishakamo wandika muhagarara ku ijambo by Claudine ntago Claudine ariyo mazina yanjye ubundi nitwa Mukarusine Julienne ahubwo naje kugira igitekerezo cyo kwandika filime mbere yuko nkora kino gihangano
ibihangano natekereje kwandika filime bo nkaba nari mfite abana b'abahungu n'abakobwa bato bato twagombaga gukorana iyo filime aho bigeze abantu bakuze aho hakenewe abantu bakuze nkabashaka ariko numvaga ari nk'akazi nshakiye urubyiruko kandi numvaga bizagenda rero filime twarayikoze dukoraho akantu gatoya tugashyira kuri YouTube tugira ngo turebe amaviews ikagira kagira views umunsi umwe kagira views 400 noneho abana barambira bati ibintu byacu ni byiza reka dukomeze mbo filime ndayandika ndayirangiza maze kuyirangiza mpamagara n'umuntu wo kuyishutinga turumvikana tuvugana n'ibiciro muhana avanze noneho babana mbabwiye baza kugira umwe arabagumura arababwira ati buriya Julienne yagiye kudukirana mwebwe murabona igihangano kirajya kuri YouTube kigira amaviews 100 n'umunsi umwe namara gukira ntacyo azaduha kandi ari twebwe twabimuhesheje ntago yakina filime wenyine reka tumwaka igihembo mbere banyatsa igihembo mbere barananiza igihembo ndakibura barigumura rero kugeza ubwo mbahamagara ntihagira unyitaba bati niba udushaka gukora ibi ngibi natwe tugusabye birananiza wa muntu wagombaga kuza kwishutinga n'uburenganzira nabusabye n'ubuyobozi bwanyemere n'iki ndamubwira ni urubyiruko rurananiye byihorere ubwo rero nahise nshwana nabo kagace twari twamaze gukora tugakura kuri YouTube kugira ngo bitazabyara ibibazo noneho mbona ubundi njyewe nari nagerageje gukemura ikibazo nkoresheje filime numvaga filime uburyo natekereje kuyitangira no kuyirangiza hari byinshi hari impinduka nyinshi zizabaho ku bantu bagize umuryango nyarwanda muri rusange ariko mbonye ko bananije mbona filime si ikintu nakora njyenyine kandi ububasha bwo kuba na promotinga indirimbo ngo zibashe kugera kure zibashe kubyarira umusaruro mbona ntabwo nshoboye ndavuga nti mbo ubwo aba bana bangenje gutya reka noneho nkore igihangano cyanjye bwite niyigishiriza abantu nibwirira abantu ngerageze guhindura za mpinduka mu buzima bwabo zibeho binyuze muri iki kiganiro gihoraho nibikunda nibinkundira hazabaho impinduka n'ubundi ibyo nashakaga ko bikemuka muri ya filime n'ubundi bizakemuka binyuze muri iki kiganiro ubwo rero niyo mpamvu kubera ya filime yari irimo Claudine umudamu wari ufite umugabo ngo amupfubya noneho akaza kujya mu nsengero asenga hora mu byumba birangira bamuhanuriye umugabo w'umusore baranahura gutyo birangira yisha umugabo we nubwo buryo nayo nayiteguye ariko mbonye yuko bidashobotse ndavuga nti n'ubundi nzagerageza buryo ki nzabinyuza muri iki kiganiro hanyuma n'ubundi ibyo nagombaga gukemura muri sosiyete nyarwanda n'ubundi Imana nimfasha nzabikemura kuko kame mu njye urwego ndiho ntago ndi ku rwego rwo kuba nafata abantu batatu cyangwa bane ngo banyinire filime mbahembe ntago nabishobora ariko iki cyo ku mahirwe Imana ingiriye neza iki cyo nagishobora kuko njya muri studio njyenyine nkabwiriza njyenyine nkahita bya prodinga gutyo abantu bakabibona ni muri urwo rwego rero nabyise Claudine naho ubundi amazina yanjye nitwa Mukarusine Julienne naho ubwo umudamu wo mu filime yitwaga Claudine reka twizere neza ko buriya baba gukurikiye cyangwa se ushobora no gusanga ni umuntu uja guteye n'inkunga akavuga ati ibyo bikorwa ni byiza uzabikomeze abantu bagira neza gutyo bakazabigufashamo ibyo byose birashoboka Imana yabyemeye ibyo byose birashoboka reka tugushimire cyane wakoze sawa so.